Muraho, muraho neza cyane murakomeye umuryango wa YouTube ndabasuje murakaza neza cyane umwaka mushya muhire ndagira ngo mbisegureho nakagombye kuba narakoze iyi video mbere y'ubunani ariko iyi mitsi yarirukanse ndi guhora mbisubiramo iyi mitsi yarirukanse nta nubwo namenye uko byagenze niyo mpamvu rero uyu munsi nje kugira ngo mbabwire abantu batsindiye bya mpano z'ubunani na noheri murabona nyuma y'ubunani na noheri noneho ndagira ngo mbabwire yuko video kuri channel y'umuhungu wanjye namaze kuyishyiraho hari abantu batsindiye ibihembo hariya batari buze kubitsindira hano kuko tugomba gusaranganya sibyo ubwo rero nusanga utatsindiye ibihembo hano muze no kumbabarira ari hano ari kuvuga muraza kuza kumwumva gusa nyine n'ubutaratsindiye ibihembo hano ugende urebe kuri chano ye ashobora kuba ariho watsindiye ibihembo sibyo twagiye rero ngiye guhita mvuga abantu bose batsinze muri benshi niyo mpamvu ndaza kuza gutanga iminsi ibiri iminsi ibiri yonyine ugomba kunyandikira kuri Instagram ukampereza nimero yawe ubundi bakabiguha nyuma y'iminsi ibiri nuba utaduhaye nimero yawe utampaye nimero yawe kuri Instagram uraba uvuye mu marushanwa twagiye rero ngiye kubabwira umuntu wa mbere watsinze ni Ava Ganza hari Ava Ganza hari Nyiramahirwe Esther hari Usanase Bernadette hakaba Bitangimana Pascasi hakaba Murekatete Redempta hakaba Tiana Vugabo Claudine Uwe Hamure Dani Furaha Kanakoze Dododo Josiane Uwase Mahoro Keza Akayezu Regine bano bantu nibo batsindiye nimba utiyumvishemo hari amahirwe menshi y'ukuri kuri cano w'umuhungu wanjye murayizi ni Liam Rix naho ngaho tugendaho ubundi ukareba ejo nashyizeho video y'abantu batsindiye ibihembo hariya sibyo ikindi kintu nashaka kuvuga hari bya bintu by'abakiriya nawe nababwiye ko abakiriya ba Ria Shop bo tuzabahereza nyine amapafa ndatekereza ko bamwe muri mwebwe bamaze kubahamagara hari abo bamaze guhamagara ngira ngo hari n'abandi bake cyane batari bahamagara ntekereza ko mama Vanessa baramuhamagaye Doriane baramuhamagaye Claudine nawe baraguhamagaye hari abo bagiye bahamagara hari n'abandi batarahamagara muzagire nimugire ngo barabibagiwe baraza kuza kubahamagara sibyo nimba uyu munsi utigeze ubona ntugire ikibazo ubutaha uzabona sibyo mwakoze cyane mukomeze mugire umunsi mwiza naho ubutaha.